Nongeye kuguha ikaze wowe udahwema gukurikirana ibiganiro bya Cyubugingo TV aho uri hose. Reka nkwifurize amahoro n'umugisha by'Imana bibane nawe, kandi reka nkwifurize kugira ibyiringiro bishya muri Kristo Yesu. Njyewe rero tugiye kubana uno munsi wa none mu biganiro bya Cyubugingo TV nitwa Ishimwe Emmanuel. Umuhanzi w'indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana Prosper Nkomezi ubu ari kubarizwa mu gihugu cya Isiraheli ahari imva ya Yesu. Prosper Nkomezi uri muri Isiraheli aho yitegura gutaramira tariki ya 21 Gashyantare 2026. Uyu muhanzi w'indirimbo zo kuramya yageze muri iki gihugu gikora ku nyanja ya Mediterane, abanza gusura hamwe mu hantu nyaburanga hashingiye ku iyobokamana. Hamwe mu ho yasuye ni Gorigota, ahari ubusitani burimo imva ya Yesu, umusozi wa Olive aho Yesu yakundaga gusengeramo ari nawo yazamukiweho amaze kuzuka, ndetse ahigishiriza abigishwa be gusenga isengesho rya Dawe uri mu ijuru. Yasuye kandi agashyamba ka Getsimani aho Yesu Kristo yasengeye isengesho rya riti: "Data, niba bishoboka iki gikombe kindenge, ariko bye kuba uko njyewe nshaka, ahubwo bibe uko wowe ushaka." Ndetse asura ikidendezi cya Bethesda n'urukuta rw'amaganya, Western Wall. Mu butumwa yasangije ku mbuga nkoranyambaga ze buherekeza amafoto ari muri ibi bice bitandukanye, yagize ati: "Ntabwo byari ugusura gusa, ahubwo rwari urugendo rw'ukwemera." Prosper Nkomezi umaze iminsi 3 muri Isiraheli azataramira abakunzi b'indirimbo ze mu mpera z'iki cyumweru mu mujyi wa Tel Aviv muri Isiraheli. Prosper Nkomezi ni umwe mu bahanzi bafite izina rikomeye mu muziki wo kuramya no guhimbaza Imana mu Rwanda, aho yakunzwe cyane mu zirimo Yanyishyuriye, Ibasha Gukora, Wanyujuje n'izindi nyinshi. Rero reka mbabwire ngo amakuru yacu nakagaruka. Reka ngusabe gukanda subscribe niba uri mushyashya hano kuri Cyubugingo TV, kugira ngo uzajye ubona n'ibindi biganiro byacu bigiye bitandukanye. Ibindi Yesu abahereza umugisha, nawe ubutaha. Ciao ciao.